Okay, so listen. Just say it's a team. Yeah. Money is a cock who you will save. Because of your tragedy. Twaji. Remember, Peter, Nipapa pass. Ariko pass. Nagaro mungwa pit. Join me show a bit. Okay, Niki, no jitoya, chumi chan. Jitoha. Chino jitoha, ye chumi chan. Chino jitoha, ye chumi chan. Чинги чанда чива субирис. Ничи. И чину чизаму ка, чикана ману ка чита вео чири. Hey guys, this is Transit Line TV. Mnyama kuni utera asia nize kubri mnesi ahuri umeze neza na atuke tumeze neza. Kuru mosero, necheza kwa mwarimu dukumbuye na atuke tuwa kumbuye. Ahuri mnesi uri ufti wazo itandu kanye mana ibufashe uivemo. Kandi nawe ukomere kuko ibyiza biri imbere icyo usabwa no kwihangana ndetse no gukora cyane hari abantu bari ba Transit Line TV muri uyu mwanya urwaye Imana igufashe ukire kandi natwe turagusengera ngiye nkuko mubizi ni butera ashya nk'isanzwe ndikumwe na mugenzi wanjye Sifa Solange kuri munsi rero turi kumwe n'umuhungu abenshi baramu zi yagiye kubyara asa nande as a nun. No, before. Okay, as I want to show a music and a mongo of Jiriva zone, that Kura here, Quedra, since the name battery will be sobered. Who is out, Muchik? Twifuja Kugan, and now we're at Zivazo, do say we're going to be Swiss, even with Nani Ariko, which is a comedy with a good having a fun. Kanaurao. No, Miss Neza, fresh cabis. Yungu na Dario Gasan. Dario Gasan. Abantu bamufrowinga baramuzi ndetse n'abandi nkeka ko bamuzi ari interview. None se gasa. Tayari. Fresh. Ahubwo wowe. Ahubwo wowe uri tayari. Yeni tayari. Aha. Nubishi bibazo byose bazo. Nta kimwe cyananira. Nuko nyine ntaye naraguwe nawe ngubimbaze. Nawe umuntu nita mbisubiza. Nta nashidikanya. Kandi bazanye ibishya n'ubwo binari. Umva mbabarira rwose mbabarira yakira mikoro mbari ruhere kuri so. Oya. Si tuhereye ku bibazo umuntu atajya no muri mudu. Okay, ngayigemo. Nyine nawe ntabwo twahita duhera ku bibazo. Meze neza. Ndi tayari. Turi kuyibona gute. Irakonje. Igute kubera iki? Niki gitumye Kigali iri gukonja? Nyine ubwo banze turi mu bihe byo gukonja. Yego. Si byo. Ariko nubwo nawe wigize umuntu ufite ibibazo. Yego. Ariko ndanabihora nawe. Ndabihora. Ubuntu bazayine n'uko. Okay, umva Gasana ngomba kuba gutangira mubaza. Gasana iyo yariye neza aba yariye gute? Kuko n'umukanyuranyishyura. Ya ni ibyo bisanzwe. Ibyo bisanzwe kabisa. Ibihe nyine. Ibintu bisanzwe nyine tu ibyo ari byo byose. Uwakubwira ngo humure nk'ibiryo ahumura nk'ibyo. Kabisa. Kabisa. Yesu. Hari umuntu wavuze hariya kuri kamera ngo ahumura nk'ifi. Iwe. Birasekeje ariko byo wagize muri kamera nawe bakakubona bagaye umuntu ushaka guhumura nk'iki umuntu uhumura nk'iki ukunda tuvuge ko basi wazagiye shaso we wahumura nk'iki sha wenda nk'inyama nk'inyama oya zi sha bri wa masoso ku buryo uvuga ko yahumura nk'inyama zidayi sha we ariko mana ngayo mvira mana no kwindarize gasama kuri minsi amakuru ni meza kabisa ndashimye imana watubonye gute urabona turi bubisubize cyangwa turaza gusema tubwire niba turi bubisubize cyangwa ntabwo mwabishobora nese umva ubundi ndabaza n'ibibazo nyine nsanzwe mbaza ariko ntabwo mwabishobora ngiye ibyo ubaza ndabizi ngo ni iki kintu ngo gititira ngo kandi kidahari ngo ese kamaze mubaze atagasa uwo ni mbere ko tutanyara n'ikiganiro hantu hatakuzi abantu wenda kubonye ubungubu nubwo benshi bakuzi ako nyine turi kuvugira abakunzi ba Transit sibyo Gasana ni muntu kibundi okay Gasana ni umuntu usanzwe ni umutipe ya nawe ni umunyeshuri ndumva ari ibyo Gasana yiga hehe niga muri IPRC Musanze okay civil engineering
byanya byo hari na tuvideo ufite wambaye n'igisarubeta ariko buryo of course yeah ego nge ndamukurikirana proud I proud dako ni byiza ni byiza nibamere nkawe wizi ntuzi nunza namagambo soso shagira amagambo twakoze ikiganiro asi ari kuvuga ibintu yize ni ukurararira ibaze yize sino byamwe None se byanijije hari gihe rata bawiga nk'isomo urikunda none wakibuka ukuntu urikunda ukarira Harashe abantu biga ndabakomeje rata gasada ukomeje ku kibazo cyanjye Musanze uyigeranya gute na Kigali akaje nyine Kigali iri hejuru ya Musanze ariko na Musanze nyine genda komera kimwe kuko nawe numugire gutera imbere cyane nubwo ngo icyo ashaka muri Kigali na Musanze wakibona nuko nyine Kigali wenda ariyo yabanje gutera imbere cyane ariko Musanze nayo ni fresh kabisa imeze neza ese ubwo muvukana muri abana bangahe mu rugo turi icyenda bose barirabura oya nubwo ninjye birabura gusa ntabwo wabidukora byageze gute nyuma urwa mbere ndi hagati okay ibyo bintu nini ntago biri nyine abandi barirabura ariko nyine ni nkawe Eh ya ariko nyine harimo inzobe cyane ibikara cyane n'abandi bagereranye ubwo se ukunda kwambara irihe bara je nkunda black cyane black nawe uri black uzabirebe nane mu ma video yanjye akenshi mba nambaye ibintu by'imikara ubwo se ubundi wiyongoje gute kuza kugira utekerezo ko kubaza bira bintu bikomeye kuri bira bintu ze birakomeye inspiration ntago bavuga ngo ni birakomeye ni ibibazo bisanzwe kuko ntago mbaza ibibazo bikomeye gusa mbaza nyine ni no gucirenga nyine ra content nimba mwayibonye twa switch shield nyine no gura n'umuntu mu gaciringa ukamukubita tricky question nyine akagusubiza ni mukagana nyine ni ubuzima busanzwe ntago ari kuvuga ngo mbaza ibibazo bikomeye abantu nyine kubera ibyo bya trending ze cyane abantu bavuga ko mbaza ngo ibibazo ngo ni wa mungu w'umunyabibazo nene se gasa ndi no gura nyine mu gaciringa umuntu me kukubaza ya hari public reverse interview eh ira boro ni public interview nyine no gura no umuntu mu gaciringa ari na reverse wowe ushobora kukuza ukambaza icyo ushaka byabyemeye byose kabisa okay none se ubwo ngubwo bira bibazo ubaza ubu bifite ibisubizo wowe oji kabisa nese kuki tutarabona aho kuki utajya uyidusubiza wa mugani impamvu nasubiza abantu bakunda kwembaza kenshi yego ya nuko nyine akenshi wenda mba ndi muri mu mujyi wa Musanze ya nibo ndi mba ndi kubaza nyine ibibazo ariko nk'ungu nageze angahe i Kigali ngiye kukikubaza na impamvu nawe nshaka kubisubiza bira ibore bigera hano kure cyane ubuse nongeye nka kikibazo ugahita ugisubiza ntago biba ari fresh okay ariko nyine nagatekerezo numvaga kwa kuntu nyine waba barabashije nk'ikibazo abantu benshi urumva benshi bakizi waje cyarabananiye waje uhita ugisubiza ya ni na mpamvu nyine hari bimwe nashubije ya okay ubyo turumva twumva utarasubiza ese bya bibazo biva mu mutwawe kabisa ngo se wamenye ko ufite bira bibazo bimeze kuri ya ryari nuko icero gatekereza amana wifashe nyine uri kuvuga ati uwumva ubaza abantu ikibazo ukonda kirabananiye uvuga ati iki kintu cyavamo content oji eh nahereye ku nshuti zanjye nyine tu mu mageto nyine life ya school is muri kuganira ukajya ubwira umuntu ngo tricking is ukagana nta kibazo umukubita nk'ikintu bikamucanga ibi bintu why not se ntabikora nyine guhura n'umuntu mukaganira ukabyagura bikaba binini ugira YouTube kabisa really ubishyiraho eh mbishyira ariko ntabwo ari cyane undi nkoresha TikTok na Instagram cyane okay wayase n'isuko bimaze nk'igihe kinganiye one month Ni bikaba byara boostinze kuri ya byatari. Nge ntago nyaducikwa na warabizi. Ya tuba turi fan cyane. Nuno ngiye ikintu gitangaje nabibonye ninjoro. Nibwo namubonye si hari umuntu wari umunyeretse. Ndeba utuntu twe twose ne utuntu twe twose ndeba no kuri the choice ndavuga se. Nyine bira nyine mbona biratangaje ndavuga se ibibazo aba yabikuye nyine numva biraranga finally none muri kumwe bariza abadukurikiye nabo bamufite ibibazo ngo umustari atabyitegaga ngo ubu nyine natangaye niyo ufite ibibazo nese gasaba dutegura ibibazo cyangwa oya ntago nabitegura ariko ntago nawe uri byumvabaza mbaruhere kuri sozo mumbarize ukuntu yiyemera abantu badukurikiye mbane mumbarize ari tayari are you ready No, mamu kwa mesh. Okay, so. Just listen.
Mr. Listen, nikuwa sigewanyi. Sigewanyi, Mr. Listen. Okay, so listen. Chosha nchila jira chitimu. Yeah. Maani wii seka kukujia gusemu. Chosha nchila jira jiti. Kwa aji. Ono mbasi. Peter ni papa pasi. Ariko pasi. Na agaro mungu wa Peter. Jume misho wakabita. Tananana. Peter ni papa pas. Mari ni kinyarwanda bari kukubwira. Ariko mungu wa Peter. Ibintu bishoboka bita. Ine. Wakunze basoso ndabakomeje. Nyine ubwo gubwo ni parewe. Mu bintu gasana yavuze wigeze umva avuga mu pare. Wavuze ikinyarwanda. Singana wagisubize ngira ikintu bwa mbere nyumvise. Babarira usubize. Yari yiyemeye kurangiye barambaze cyanjye. Nesko kina ne natekezaga nyine cyane abana bawe cyo kurora basebeje aho gisubize mbere okay ndiye nagisubiremo none nyumve se nago akyumvise nyine mbira ngo nuko wamubashije nanjye okay listen Peter ni papa wa pasi ariko pasi nagaro umuhungu wa Peter ibintu bishoboka bita Peter ni papa wa pasi ariko pasi si umuhungu wa Peter urumva se atari byo nyine urumva Pasi winseka we pasi urumva numuhungu urumva w'umugore wa papa pasi yazanye yego yazanye nyine ngwiki okay naribi abadukurikiye bazaje muri comment bagisubiza ne byabacanze rwose nake no mufite mubwira abanyarwanda Abakunzi bacu ba Transit Line TV muzabishyira muri komenti. Okay, basi twongeza kandi. Basi twongeza kandi. Inono nasiri buheru. Cyo, Peter ni papa wa pasi. Sha, kagiye ku kindi. Okay, ni ikihe kintu gitoya cyumye cyane? Gitoha? Ikintu gitoha iyo cyumye cyane. Ikintu gitoha iyo cyumye cyane. Ikintu gitoha iyo cyumye mwankopeje we ikintu vri wankopeje ikintu gitoha iyo cyumye cyane ubwo se si umuceri sinambwiye se ko mwabishobora ni umuceri oya gitoha iyo cyumye cyane ni sima ni umuceri ni umuceri ni bitaka ni bitaka ni bitaka ni byo Icyo kintu ni kimwe cyangwa ni byinshi? Nta kintu mufite mubwira abanyarwanda. Icyo kintu ni kimwe cyangwa ni kimwe? Sha bakunzi bacu mwazadusubi. Ikintu gitoha ntago ngiye njya nemera gutsindwa. Ikintu gitoha. Bise ntamba nta mwanya afite wo gutekereza ameze ngo. Aho nyine nta kintu bishe. Ariko wakoze murenganye. Umva ikintu gitoha iyo cyumye cyane. Gitoha iyo cyumye cyane we. Ikintu gitoha. Mba ni ukuri mumbabarire hagati aho ndumiwe ni urukweto okay twagiye ku kindi nukuri basa kandi turagashobora okay Asia ubuzima bwawe bwose busigaye sibyo biramutse bibaye ngombwa ko uhumura nk'ibiryo bahitamo guhumura nk'ibiryo uhumura nk'ifiriti ni ukuri cyane uzigumana n'ifiriti ibaze uca mu muhanda wose abantu bakavuga ngo ifiriti nyuze ibaze ifiriti hose ngaho wakubwira ngo uhumure nk'ifi zidahiye injara njye nawe umura nk'utunyama dukaranze abantu twaba turi hamwe baba baragowe umuntu nyine hari bimwe umuntu nyine abarimo nyine ibibazo nyine biri hadi bikomeye hari n'ibindi nyine bisanzwe n'icyo ngicyo bino tuntu turi fanye ako ngako twagakoze noneho rimwe kuri atatu twagiye Ikindi nyine muri kumucurisha ibibazo byose ko binjira ngiye ngomba kumva kubona nka atanu kuri atanu ariko ngiye hari ikibazo numvishe nakora kamaze mubaze ubundi ujya ubaza ngo ikintu ngo kigira gutya ikintu kigira gutya ikintu kiba ari kimwe cyangwa hari igihe biba ari byinshi kuba ari kimwe cyangwa ari byinshi cya kindi ngo ni ikihe kintu ngo gishobora kumanuka cyangwa kikazamuka ngo kitavuye aho kiri gisubiza se
ingwiki kinishora uwo urakizi ubu numuntu akigukopesha so turi umuswa tubwire nare bitubwire ikintu cyambere nukuboko si kuba guteye hano oya si gutya se ninuzi ni eh ururimi eh ururimi ururimi rwari umuvinzi cyo kiba kiri nyine kiri constant eh gihagaze gihagaze se kikamanuka gute kikamanuka kikanazamuka gihagaze gutyo kikajya ngo ni ikintu suni yikira ikintu yiyemeye none no kuntu ntakintu narasubiza nibyo biri kunsetsa nari nzi ko nkizisha cyane numva binshimishije kuntu uri guseba bya byanze ni cyo kintu gishobora kuzamuka kikanamanuka ariko kitavuyeho kiri utagisubiza ko ari wese batunze kamera ni nawe ufite mikoro ese kuri gusiga we ntunze kamera kuri gusiga soba wabanje nderata nese ntabwo uri kwibona yabacanze ikintu kirakuzamuka ngo mu kiri no kumanuka ngo kiri kibeze gutya kikazamuka kikanamanuka kuzamuka kiri no kumanuka use samaso simwe mwana umiyeze reka mbabaze nyi ese wakoresha interview aho na maso nese abana maso atazamuka kandi akamanuka kandi dano so yashya hari umutwe icyo ngicyo ndakibasubiriza ni iki ikintu kizamuka kikanamanuka kitaveho kiri ni stairs escalier akuzakari byo siraje era bana aba ugira ugira no imana nese kankubaze uzapfa vuba nakuntu nishwa niki ngongo bigera aho ngaho bakwirukane bagusimbuze gasana na dasaraza ni kuri gena n'umurana na gasana nagira ubwenge usko mani ngenza abantu benshi mani basaze kubera ubwenge yego yego mani bagasana hari n'umusaza duturanye yapfuye kubera ubwenge none uyu nguni swe cha uratekereza cyane kandi ubuswa ntabwo bwasaza umuntu ubuswa mani ntabwo bwagusaza ubuswa nyine uburi aho ngaho udafite umwanya wo gutekereza nka byisi ukabura aho ngaho n'ikibazo bavuze urumva ko nakugereranyije utuntu tuba tworoshye mani utuntu tuba tworoshye nyine impamvu udashobora kugikora ni uko icya mbere nimba mujye muri ziriya videwo zanjye izo zifite iminota mike akabaye kanini wenda ni nk'umunota umwe nyine ntabwo naguha umwanya wo gutekereza nyine ibintu byinshi cyane niyo mpamvu kandi ni nabyo nyine bituma abantu nyine bishima ukuntu umuntu aba agira ibyo bishimisha nyine abantu niyo mpamvu ariko nkamwe mwe muri abaswa ahubwo cyane none se reba igihe cyose reba tayi mutekinze byabananiye ubwo se njyewe ntabwo naje niteguye ahubwo turabaswa njyewe cyane ntabwo naje niteguye ase waje witeguye nakubonye wari witeguye icyo igaragara cyo umuswa kandi wowe ni umuhanga disa yiteguye twagiye noneho ugasana nyereka nze nkubaze tubwire ikintu urumva abanyarwanda bakunda kurya cyane kandi urumva kandi giciriritse urumva buri muntu wese ashaka kuafodinga kandi icyo kintu urumva kikaba kigoye kugiteka kubera ko gifata amasaha menshi ibishyimbo nange ibibazo ko mise mbimenya yewe baba we shansi nabwengeze uzuko mise nyewe mbitekereza shansi sosa niba wagitekereje wowe ni ukuri njye nari ngiye kubivuga ibishyimbo reka bitinda gushya bwawe ibishyimbo bitinda gushya shansi ahantu gishoboke ahantu rero kise gikundira ngo gitinda gushya ikibazo cyawe urumva nyine we wasobanuye ni nk'aho uri kudefinisa nyine ikintu uri kukidefinisa nyine muri make ntabwo umuntu yapfa kukibaza ugiye kukibaza wakibaza gute oya wakibaza ukundi kuntu ariko ntabwo nahita mbitekereza nta mwanya mfite wo gutekereza aka kanya aho kujya ufata umwanya ukavuga ugatekereza ibibazo kabisa ntabwo byabura ubwo se umwanya bigusaba nk'umwanya ugana iki kugira ngo utekereze ibibazo icumi ushobora kureba nyine akantu gahita kakwinspiratura nk'uko narebye stairs stairs ukazamukira ukanagira agenda atekereza nshyashya ntabwo ngiye mfite ikibazo ntabwo nyine mfite ikibazo cy'ubwenge reka noneho ngiye nkwibariza akabazo sibyo mbabarira umwimbariro biramutse bibaye ngombwa ko wowe suso suso listen uri tayari ndi tayari dore umuswa biramutse bibaye ngombwa ko urumva The Ben na Medi aribo bagabo bonyine basigaye ku isi wakemera gushyingira abanande kubera iki
na Medi kubera mukunda kandi Medi afite umwe haramufite nyine ari bo babiri basigaye rwangira wa kabiri nakuno sasa kamera kuba umugore wa kabiri pe ntago nese na The Ben safite umugore The very same wa mimi mwataka nibi kuko nyine umwataka nimirega yoo ariko nyine bari bwemere batari bubyange niyo mahita mu eta mu The Ben yago eta mu mimi n'icyo nayishoboye ariko okay ikindi cyanjye tatsinze baza nyine nanjye ndumva ndi muri mudo wo kugusubiza asa ndakabaza ikihera let me think of a question ndakabaza ikihera ko binshanze ko nyibuzanaga ake niye nyoni itaguruka inyoni itaguruka inyoni itaguruka inyoni itaguruka simbata simbata ariya ni inyoni n'inyoni nyine ntago batiraguruka inyoni ni he sorry ati inkoko gasani inkoko inkoko iraguruka ifite amababa inkoko ishobora kugurusha kuvana ikagira ngo ni inyoni itaguruka imbata niki ni he sorry inkoko ifite amababa mega bakobwa babaswa sha nta kintu ufite ubwiye ako umba se none se inyoni itaguruka mwayibuze twayibuze inyoni kivuga ubuse inyoni itaguruka ibaho vise nawe biramucanze inyoni itaguruka ibaho ayibaho ikino kireze itabaho inyoni itaguruka ntayibaho inyoni itaguruka ntayibaho ngo inyoni itaguruka ntagibaho inyoni itaguruka ntagibaho urabizi neza kutaba yego uri shuwa yego urakoze cyane noneho ikintu kiri bakinze yemeye nyine ngo azi ubwenge ni ukwita nyine mba mfite confidence ubundi nanyiza nkahita mbyica ko ntari byo icyambere ni confidence ni ostrich ostrich ibyo binyoni ntabwo akenshi bikunda kuba mu Rwanda hako nyine n'ubundi uvuze gushubije ko nawe wenda kubera ko mu Rwanda nazo wenda twanasubije twanagikoze abiri kuri atanu wavuze ihene n'inkoko n'imbata wagikoze nasubire kwiga okay thank you guys nize ko mwinjoyinze ibibazo gatanu tubajije hari ibindi bibazo byinshi tubajije nawe n'imbibizi zadufashe dusubize hasi muri comments nizere ko mwinjoyinze cyane kandi byafashe kuruhura mu mutwe gasana icyo ushaka kubwira abakunzi ba Transit Line TV then tugasoza ya ni ugukurikirana nyine ibikorwa byanjye kuri platforms zanjye cyane cyane TikTok na Instagram YouTube ntabwo ndatangira nyine kubigira ibintu bya danje ako hari gushya cyane ni TikTok na Instagram ya witwa The Real Gasana kabisa nizere ko mwese muri buze kwishima agira ibibazo byinshi byiza biri fani bishobora kugufata ya street chill ya then mukaruhuka mu mutwe ya then ni umukunda tuzongera tumugarure kandi ntekereza ko ibibazo tubajije muzagenda namwe mubidusubiza mukadufashe ko twebwe bayadawe muri beza wamazi yaravuye hano atatujomba sasa ni mwiza ariko aratujombagura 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 ibibazo none natangiye nyuma y'ubuswa turi beza ariko ni uruca abana birazwi yego nta mukobwa mwiza ubuze ubwenge yes ndabakomeje uko kanavuze ariko abantu bose be thank you guys we love you batanyu basigaye bigira ibyuki oya nabo basigaye bigira nyine ko nta bwenge afite kugira bavuge ko ari beza ako burya mu buzima uzigirira ikize arabasesereje okay duseze abakunzi bacu then tuzagaruka na Gasana yitwa The Real Gasana kuri Instagram then mu following nize ko mwese mwenje inzirgana ya yugana twagiranye na Gasana umunyamakuru we ni Butera ashya nk'ibisanzwe ndetse na Solange okay we love you guys subscribe yanyu ningenzi kuri Transit Line TV comments zanyu nazo ningenzi bye